heza cyangwa mu bukene. Mishiki na Basul top 5 Mastora fata umwana wese nk'uwawe. Hiyumvire Imana nizo ubuzima bwacu bwa buri munsi kanayiza amateka cyose hano kwisi. Sinigeze ngira amahirwe yo kumenya ababyeyi kandi sinigeze mpagurere bwiza nk'ubw'abandi. Nacutse ntazi mama mpura nazi data, ubuzima bwanjye bwose nabayeho nk'uko nabishaka. Kumenya iby'ubuzima bwanjye byari nk'urubanza kuko namenye ubwenge nsanga mbana na mukaka wanjye wambwiye ko mama akoraga ku buraya kandi ko data nawe ari karani wabigize umwuga. Yarazi iyo bigwa cyangwa se aho barara ngo muri bose ntawe wari ufite umutima unkunda. Data uwo yanyihakanye nkiri mu nda ya mama na mama nawe ansiga amaze amezi abiri mvutse. Umukecuru abonye ababyeyi banjye bose bantaye ngo ahitamo kundera nk'umuhungu we yabyaye. Hashize iminsi mike mbana na mukaka wanjye ubuzima bwo ku isi buba buranze. Umukecuru n'indwara mukaka byaramuzonze, umukene n'inzara nabyo bititura bateye. Kubaho bitugoye n'urupfu rwaratwanze, mukaka wanjye aremba uko bwije n'uko bukeye. Nyuma y'agahe k'izabukuru zaramutwaye, ubwo nanjye umwana w'imfubyi ntimbaye iwande. Ibyo byose byabaye ariko nkimara guca akenge, buze icyo nakora nkana ubuzima bw'umuhanda. Bakagutera agahinda Sinzi yavutse nk'izindi ninja, wahisemo uzavukira Burayi cyangwa Afurika. Sinjye nahisemo aho nzavukira, haba heza cyangwa mu bukene. Urya koko mbaho umutindi yantitse nk'iriva kandi ngo abagiye bajya bo baragenda. Nageze mu muhanda nsanga ari ayandi mahanga, agahugu kigenga kandi katagira gahunda. Nsanga ubuzima bw'umuhanda atari ubw'ini Rwanda kuko aho buva bukagera bwose ari akaga. Ninjiye mu gikoni nsanga bose ari amarara, aho utagenda uteta cyangwa se ugenda usamara. Utabona icyo kurya cyangwa se aho kuryama, urumogi n'akakora ari byo bidutunze. Kubona ingangi bisaba kuba ufite uburambe kandi uburambe akaba ari ukuburusha abandi kime. Nkirirwa muri moteri ndwanira amagufa n'imitimbwe, bwakwira nkahangayikishwa naho ndi burare. Umushinyuka nica n'umushiha ukandenga, urugomo no kwiba akaba ari byo bindanga. Nabona abandi bana bari n'ababyeyi babo, nkibaza niba njyewe ntaravutse nk'ibindi bibondo. Nakomeje kwizera ko naba mfite inkomoko kandi kwiteka nazahora nkorera mu gihombo. Bakagutera agahinda sinzi yavutse nk'izindi ninja, wahisemo aho uzavukira Burayi cyangwa Afurika. Sinjye nahisemo aho nzavukira, haba heza cyangwa mu bukene. Umunsi umwe ari mu gitondo imvura yarayikuye, nari ndyamye iruhande rw'umuhanda byandenze. Bahisi n'abagenzi umuhanda bari bawutashye, ibiziba n'icyondo mu muhanda ari munange. Gatotsi kantwaye kurota nabijyanye, numva amazi agisutso nshidukira mu kirere. Nkebutse mbona imodoka kandi zimwe zihenze, isubira inyuma izigana aho nari ndyamye. Ikirahure kimanutse mbona isura ari y'umubyeyi, umumama ufite urugwiro kandi koko n'impuhwe nyinshi. Yambajije icyo nkora musubiza ko cyo ari ntacyo, ambajije aho ntamubwira ko iwanjye ari aho ngaho. Yashyize mu modoka yiwe anywa n'abana biwe, atitaye ku wo ndiwe cyangwa se imyambarire. Tugeze imuhiriwe nsanga akize mwe bitakwa, jye n'uwizera Uwiteka nahora mu kaga. Yampaye ku myaka antumiriza n'icyo kunywa, ansaba kwicara hamwe nkatuza nkaruhuka. Yambajije amateka yanjye yose ndayamubwira, nuko mbona agahinda kagiye kumwica. Ahita nsezeranya kuza mbere umubyeyi kandi ko bidatinze agomba kuntangiza ishuri. Yampaye uburere bwiza ndakura mba umugabo mwiza kandi nanjye ibyankoreye byose nkahora mushima. Nzahora iteka musabira umugisha ku Mana kandi mpore nzirikana kuri iyo mpano nziza. Bakagutera agahinda